ikaze na none kuri Bansed Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye twagezaho ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dorothée Uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda uruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Abantu mukomeza kutubaza ibibazo, abatwandikira, abantu mukomeza gusangiza ibyigisho mubona byafasha, abakora subscribe, abantu mukora like, abaduha comments, n'ukuri n'inkunga ikomeye mamuduhaye. Kandi rwose nkomeza no kubasaba ngo mukomeze mudushyigikire rwose, musangize ibyigisho mubona byafasha. Niba video ibanyuze mukore like, mukore subscribe niba muri bashyashya, kandi rwose mukomeze muduhe ibitekerezo muri comments. Bagabo na none iki cyigisho nimwe kireba cyane. Hari igihe mu rugo haba hari amakimbirane. Amakimbirane rwose akazana umwuka mubi. Umugabo agahora yijujuta, yivovota. Yuko imyitwarire y'umugore ukunda kumuvugisha, musakuriza, mubaza ibintu byinshi, amubwira ibintu byinshi bitandukanye bitamuryoheye. Nagira nkubwira ikintu gikomeye cyane. Ibintu bitanu ujye ubicunga. Igihe kimwe nuzijya kubona ukabona umugore wawe. Ukabona umugore wawe rwose arigunga, nta kivuga ku bibazo. Ibintu byose rwose ayigira ntibindeba. Ubundi ukamubona nibabura baje. Hari ibintu bitanu ugomba gutekereza. Icyo biba bivuze, guceceka k'umugore mu rugo, ikintu biba bihamuye. Niyo mpamvu ngira ngo abagabo mukomeze mugire ubwenge. Umugore rwose akenera yuko amarangamutima ye uhora uyabungabunga. Rero n'ujya ukora ibintu bitamuryoheye akavuga cyangwa se akakubaza ibintu, uzajye ubifata rwose yuko ibyo bintu bitamunejeje. Ariko nubona yacecetse, yarabikubwiye igihe kinini cyane ukabona ntakivugaho, menya ngo n'ibi bintu impamvu zigera kuri eshanu umugore areka kuvuga ku kibazo cyangwa ku bibazo mu rugo. Impamvu ya mbere ikomeye cyane, umutima we ntukiri muri urwo rugo. Umutima we rwose yamaze gupanga gutekereza ibindi bintu bitashingiye muri urwo rugo. Abasha kuba atekereza kwigendera, abasha kuba atekereza kwimuka akajya gutura ahandi, akagusiga wenyine, mbese abatekereza ibintu byinshi bitandukanye. Rero uzitondera umugore utagira ikintu akubwira, atagira ikintu akuvugishaho, menya ngo umutima we rwose wamaze kugenda kure, ntabwo ukiri muri urwo rugo. Ikindi kintu cya kabiri nanone ugomba kwitondera. Yabonye yuko ibintu byose akubwira ubishakamo ibyaha byo kumukubitisha, cyangwa se ukamucyurira ibintu byinshi cyane mu byo aba yakubwiye, imyitwarire aba yagize, mu gihe gikwiriye rwose ukajya kubona ukabona urabigaruye, urabimukubitishije, umwereka yuko nta gaciro ke, nta n'ikintu amaze ku ibintu byose akora rwose, uretse induru ye nta kindi kintu ashoboye. Rero iyo umugore yamaze kubona yuko ibintu byose akubwira, utita ku mpamvu abikubwira, ahubwo ureba imyitwarire abigiramo, araceceka akakwihorera. Ikindi kintu cya gatatu nanone, ni wa mugore ubona neza yuko uko bizamera kose ntabwo uzahinduka. Iyo abona rwose birimurambiye, abona kutazahinduka, ntabwo yongera kukuvugisha ku kibazo icyo ari cyo cyose. Aguharira urugo ukajya ukora mwidushatse. Iyo ugize umugisha akaba ari wa mugore uvuga ati reka nicare hasi nirerere abana, akaguha rugari ugakora ibyo ushaka, ukavuga ibyo ushaka, mbese ibintu byose nta na kimwe wongera kumubaza, ahubwo aba yagutereye umupira ngo ibintu byose ubikoreho. Ikindi kintu cya kane nanone, ni umugore wumva atagitekanye. Kubera yuko ni hahandi ibintu akubuza nibyo ukora. Iyo agusaba ikintu buri munsi ati ndashaka iki ndashaka iki, ukakimwima kuri we, nago bimuha umutekano, kuko ababona ko arimo kugosorera mu rucaca, ababona yuko n'ubundi arimo guta igihe akubwira ibintu udaha agaciro, udatega amatwi. Rero ibi bintu mubihe agaciro. Ikindi kintu rero cya kangahe cya nyuma, ikintu cya gatanu, ni wa mugore urambiwe kukubona kutanezezwa niyo akubwira ibibazo bihari, nawe rero arakurekura. Rero nshuti mukundwa wo nkurikiye, ibibazo mu rugo ni ngombwa yuko bivugwaho. Ahubwo abadamu namwe mwiga kuvuga ibibazo mu buryo bwiza,
kuko hari igihe ubishyiramo n'uburakari. Iyo uvuze ikibazo mu burakari, nago umugabo abona ikibazo urimo kumubwira, ahubwo areba uburakari urimo kubivugana. Niyo mpamvu rero ubashe no kumusaba ikintu akakikwima bitewe n'uburyo ki wakimubwiyemo. Abadamu rero mwicare hasi mwige ukuntu mugomba kujya musaba, ugasaba umugabo kandi kuri yo ki nta kintu yakwima, ukamubwira ikibazo gihari kandi muri yo ki agomba kugutega amatwi. Iyo umubwiye uvugira hasi ukamubwira umwubashye, abasha kugutega amatwi. Abadamu benshi bagira impano yo kuvuga noneho bakavugira no hejuru cyane. Umugabo rero iyo umugore avugira hejuru cyane abona neza ko ari ukumusakuriza kandi akabona yuko ari uko utamwubashye, ariyo mpamvu uvuga ukuntu kutari kwiza. Rero igihe cyo kuvuga ibibazo mu mudamu wo nkurikiye cyagiye uvugamo ibibazo, ntabwo ari cyo gihe cyiza cyo kuvugamo ibibazo. Mu gihe warakaye uramenye ntuzavuga ikibazo kikwabaje, ntuzasabe umugabo n'umusabe ikintu rimwe bwa mbere akakikwima, ntabwo biguha uburenganzira bwo kurakara uvuga nabi. Musabe bwa kabiri nakikwima, umusabe bwa gatatu nakikwima, ubundi uceceke utuze noneho ubwo ushaka ubuye cy'icyo kintu uzakibonera. Ngaruka kuri ba badamu baba bicaye nyine bategereje yuko umugabo abakorera buri kimwe cyose. Abagabo bararambirwa, ntabwo abagabo bafite imbaraga zo kwihangana nk'uko wowe mugore ufite imbaraga zo kwihangana. Niyo mpamvu rero umugabo bundi ufite ubwenge nandubwo arindiriza ko umugore hari ikintu amusaba, ahubwo ufite ubwenge abasha kwibwiriza ibintu byose akajya abikoraho, akaba ari wubaza ati se ibi bintu birahari byarashize, ese urakeneye kwambara imyenda, urakeneye kwambara inkweto. Mugabo nushaka ko ibintu bigenda neza, bari wowe ubyitaho ubibaza umugore kugira ngo utazamuha urwaho rwo kuzagusakuriza gusaba ibintu n'ubimuhe. Wowe kukuba ari wowe ubuze igihe urabonera amafaranga ukibwiriza ukagira ikintu ukora, nibwo umugore atazigera agusakuriza cyangwa se ngo akubwirane agasuzuguro. Kandi nanone mu gihe umugore akubwiye ati iki kintu ntabwo ngishaka, kenshi abivuga neza mu ntangiriro, uko urushaho kuninira icyo kintu arushaho kuvuga nabi. Rero mudamu rwose nta mpamvu n'imwe yatuma uvuga nabi, muzabicunga. Abantu benshi bakunda kugira gutya ukabona baratanye bitewe n'iki, kuko umudamu atazi kuvuga neza, igihe cyose akavugana amarira, igihe cyose akavugana amahane, noneho bigatuma umugabo abirambirwa. Kandi ukajya kubona ukabona usabye ikintu barakikwimye, undi muntu w'umuturanyi yaza kugisaba ukabona umugabo arahereje aratanze. Ibyo bintu rero kandi birakubabaza. Rero inshuti zanjye kwinda biruta kwivuza, muramenye bagabo izi ni impamvu eshanu zituma umugore areka kuvuga ikibazo cyangwa se ibibazo. Ni impamvu eshanu zituma umugore areka kugusaba ibyo yifuza. Rero nagira ngo rwose mugabo ubyiteho, ugire ubwenge. Umugore ni umuntu woroshye, igihe cyose uzamuzamurira amarangamutima ibintu byose bizagenda neza. Ariko nubona amarangamutima ye ugenda uyica kugeza nana kubwatira ibintu sibyo ukabyirengagiza, bizatuma abo umugore utifuza kwabawe. None uzasange wa mugore wazanye si urimo kubona, ahubwo uwo wakoze ku myitwarire wabigizeho usanga niwe ufite, kandi ntabwo bizakuryohera. Rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushaka ko wambwira? Nyarukira muri comments. Niba umushya kwica no kura like, kura subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho tufite n'abavandimwe. Igice cyo kubana namwe muri Idohotel w'impuhwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.